Abaroma, gitichatumi na kabiri, murongo wa kabiri. Ariko na hisemo ko twahera ku murongo wa mbere, kukuri buze mu nyigisho tugiye kwiga. Nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, ngo mutange imibiri yanyu, ibe ibitambo bizima, byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Amen. Haleluya. Uru ni urwandiko rumwe mu nzandiko za Pawulo yanditse uko ari 13, bazita 13 epitre pauliniyene. Uru rwandiko rukaba rwandikiye Abaroma. Iyo tuvuze Abaroma tuba tuvuze Roma nyine. Roma hariya muzi mu Butaliyani, hariya hariya hepfo hamwe muzi. Uru rwandiko rugira ibintu byitwa umwihariko, babyita particularité. Rugira umwihariko ruhureho n'Abagalatiya. Urije gusoma mama? Angana ukurikire waryohe no gusoma. Rugira umwihariko ruhureho n'Abagalatiya, kuko nizo nzandiko zombi Pawulo yatinze ku kintu cyitwa gukizwa hatarebwa imirimo, ahubwo tugakizwa n'ubuntu. Amen. Ariko kandi ashyiramo akandi kantu keza kavuga ngo ariko muramenye nubwo hariho ubwo buntu, ntabwo bubemerera gukora ibyaha, ngo ari byo bigaragaza ko ubuntu ari bwinshi. Ubwo nuvuga ngo guhera kuri iriya nguni na hariya hose, uwamaze kumira bwa burozi bw'inyigisho zitwa ubuntu, nacire. Nacire, niba ngombwa yidahe abugarure. Ntabwo ubuntu bubahesha gukora ibyaha, ntabwo ariko bibiri ivuga. Biravuga ngo niba ubuntu buriho, ubwo buriho. Ubwo tugumye dukora ibyaha ngo wenda byatuma ubuntu busaga, Pawulo asubiza ngo rien du tout, no longer. Ntabwo ubuntu butwemera gukora ibyaha. Yemwe bana muhagurutse, ntazi uwahagurukira uwo ari we. Mwigize abigisha ngo muravuga ubuntu, ntimubuzi. Ni Satani ihagurukije abantu, kuko bajyana doctrine ivuga ngo ubwo buntu bwadukijije ibyatambutse n'ibyo dukora ubu ngo n'ibizaza. Ntabwo ariko biri. Uyu mubyeyi asoje kwigisha, asoje kuri ijambo. Ndivuga ngo narwanye intambara nziza, narinze cyo kwizera, mbika ibikamba. Kubirinda ni iki rero? Ni ukubirinda kwanduzwa, ya sanctification, ya purification. Doit être protégé. Ikiritsanyo cyiza wabikijwe, ukirindisha umwuka w'Imana utubamo. Zira n'inyigisho z'isatanike ntiyitaye ku mbaraga abazigisha bafite, ntabwo Imana izabaha kuvuga igihe kirekire. Hari umunsi izaba atakuwa akajwiga, muzabibona. Simbizamagaza kuri mbaraga. Ndizi n'Imana, nkoranye imyaka 44, nzi ikintu mvugiye aha ngaho ukuntu Imana gikurikirana. Kandi simba mvumanye kuko sinjye ukivuze. Ariko ntabwo Imana izihanganira abantu bose bavurunga umurimo wayo, bawuvurungishije ubuswa. Bibiliya ivuga ngo bafite inkovu nk'iz'ubushye. Abo bantu bavuga ibintu bose ni abafite ibyaha n'irari ryabyo bashaka kubikomeza. Ariko bakambara ikote ryitwa iki? Ubuntu. Ntabwo Imana izakwemerera. Aya magambo turayavugaho dufashe amagambo atatu. Irya mbere
Nimwishushanye n'abiki gihe. Irya kabiri muhinduke rwose. Irya gatatu mugire imitima mishya. Amen. Nimwishushanye n'abiki gihe. Muhinduke rwose. Mugize imitima mishya. Kugira ngo umenye neza iby'Imana ishaka kuko ibyo aribyo bitunganye kandi bishimwa rwose. Hallelujah. Iri jambo ngo nimwishushanye n'abiki gihe. Ku bantu bumva igifaransa cyangwa bakivuga ntabwo ari ukwishushanya kwa desine. No. Ahubwo nibyo bita conforme. Amen. Ne pas nous conformer au siècle présent. Muri iri jambo ntimwifate nkabo, ntimwigire nkabo. Amen. Ntimurye nkabo. Ntimwambare nkabo, ntimwicare nkabo. Haleluya. Ntimuririmbe nkabo. Ku bintu byose ntimugire ikintu mwigana ab'iki gihe. Haleluya. Hari igitabo nasomye ivanamo ijambo riteye ubwoba. Ijambo ryavuze ngo ne vous coulez pas simplement dans le moule de tout le monde. Muri make ntimwe muzi ijambo ry'itusuri umuvu. Ubundi ijambo mule ni ibintu bisukika biri ikide ariko bitemba. Ntimutembanwe n'ibitemba nabo. Iyo hajemo ijambo ikintu cyose gutemba, iyo hajemo ijambo gutemba, icyo kintu kiba kiva ruguru cy'igipfu. Ntabwo tugomba kubyumvise. Iyo hajemo ijambo iki gutemba, ubwo ibyo bintu byose by'umuvu biba biva ruguru hehe bijya he? Epfu. Twe rero ntabwo tujya epfu. Aya mva nizere ko mutajya epfu ariko hiringi nizere ko tutajya hehe epfu. Muri njye aribyo ngo mumenye iyo tujya n'ibwami mu ijuru twe turazamuka. Byanditse muri Zaburi no mu migani, inzira y'abakiranutsi ku bakiranutsi, inzira y'Imana ku bakiranutsi irazamuka. Ntitumanuka rero, ubwo urabamanuka turimo turabisikana, ntabwo tujyanye. Yesu dufashe cyane. Niba tuvuga ko turi abana b'ubwami, tukaba tuvuga ko turi abakristo, tuvuga ko tujya mu ijuru, tugomba kureka imyitwarire, imyifatire, imigirire yose y'abantu twita abisi. Ndashaka kumenya niba muzi cyangwa iryo jambo muryemera ko hari abisi hakaba n'abijuru. Nibande tubyemeranyeho mumfashe. Ntimwanyakiriye se? Nimunyakirane n'ibyangero byose. Ubwo hariho abijuru hariho n'abisi. Otomandi, ubwo hariho abisi hari n'abijuru. Ntawubihakana. Ubwo hari abakristo hari n'abanyabyaha. Iyo ntawabihakana. Ntawabihakana. Ariko dore ikintu numva nababwira bene data. Mwese munteze amatwi munkurikiye. Ndanye mbabwire yuko inka zose zitavuye mu ishyamba. Havuye inka imwe izanwa na Kazigaba ariko izasigaye ziracyari imbogo. Ihene zose ntabwo zavuyeyo, hari uduhene tundi twasigayeyo tw'impara n'imparage n'udusirabo byose. N'uduhongo utwo twose twasigaye. Buryo n'uduhene twatakayeyo zose ntiziraza mu rugo. Inkwavu zose murazoroye? Haracyari ziri? Izo mu rugo ziragaburirwa, zifite veterineri, zifite imiti, zifite amashanyarazi azicaniye, ariko izo mu gasozi zarahutswe, zarayakanuye igikomye cyose kibushyira bugere. Zifitanye ikibazo n'imbwa gikomeye cyane. Nyamara ubu ngubu inkwavu zaje mu rugo zibana n'imbwa. Ntabwo ari byo? Nta rugo rurimo inkwavu rurimo n'imbwa? Aho. Ni ukubera iki byombi bibanye hano mu rugo? Ni uko byombi biri under control. Bifite amabwiriza nyir'urugo. Amen. Hari ahantu mwumvemo imbaraga zitwa guhinduka. Kuko
rwego rwo hejuru. Imana ni ishimwe. Imana ni ishimwe. Imana ni ishimwe. Nasomye muri Yakobo mu gice cya gatatu. Ntabwo tujye mu mbabarire. Nsanga harimo amagambo avuga ngo ibintu byose bishobora kumenyerezwa, ngo even already ngo ibyinshi byagize gute ngo byamaze kumenyerezwa. Siko byanze pasta? Ngo ibintu byose bishobora kumenyerezwa, ngo ndetse byagize gute ngo byaramenyerejwe. Koko kandi ariko byose ntabwo biraza ngo bimenyerezwe. Icyoro gikwiye gutuma njyewe umushumba, ntabwo mvuga umushumba bya titre, njyewe umushumba, njyewe nyiri inka, ngomba gutandukanya inka zamaze kugera mu rugo n'izikiri hehe ku gasozi. Ntiziragiranwa, ntizirishana. Reka da, ikinagutangaza ahubwo izo mu gasozi ziramutse zitungutse uri mu rwuru uragiye wazihungisha, kuko izo mu gasozi nta burere. Nta burere. Uko niko mukwiriye kumenya ngo niba hariho umukristo hariho n'umunyabyaha, niba hariho uw'isi hari n'uw'ijuru, kandi ntibashobora kujya mu cyerekezo kimwe. Hari umanuka n'uzamuka. Iri jambo ngo ab'iki gihe sinagoye kuryumva. Biragoye kuryumva kubera ko abasaza bakuru bicaye ahangaha n'abo bakecuru bari ahangaha n'abandi mukiri batoya ariko muzi ibintu. Abari ijambo rivuga ngo nta ngoma itagira abubu. Ntimwari murizi tungu nta gihe kitagira abubu kibaho se? Oya, buri gihe kigira abubu. Abo bantu rero b'ubu ngubu icyo gihe kikabategeka uko bakibamo. Ngeze aha ngaha nibuka ijambo rya mubyeyi yavuze arimo yigisha. Mama, ahantu wageze ukavuga ku gakiza kawe wakirwe mu cyaro, sibyo? Vuga uti na n'uyu munsi ndakibaza ugakiza ko mu mujyi. Niba dore ngo baranseka, niba hari niba hari abantu bize sociology hano mu mashuri asanzwe hari ya mashuri, ikintu ntabwo mwakizemo icyo bita influence de l'environnement. Icyo kintu mu isomo rya sociology kizamo comment l'environnement influence. Donc ibintu bidukikije by'abantu babamo, iby'abantu babamo, sosiye turimo ikwe influencite. Yego? Kandi ni iki wakora ngo environnement ye kukwe influence, ye kuguhindura turi mu Gifaransa. Ye kuguhindura uko ishatse, environnement ye kukugira uko ishatse. Ni iki wakora se? Uguze ikintu usaba? Bisaba guhinduka muri yo. Yego? Amen. Ugasigara uri ebo ufite ubushobozi bwa nayihindura nayo ubwayo. Niho Pawulo avana amagambo avuga ngo uri muri mwe aruta uri mu bisi, akongera akavuga ngo ikibi cye kukunesha. Urakoze nshuti ya Kristo, haleluya. Ahubwo ikiza kiri muri we kinesha ikibi. Amen. Iri jambo ngo siècle présent muri kino gihe twabereye twe ku gihe cyacu ni uburyo abantu bashaka kubaho. Ni abantu bashaka kubaho ukuntu, ni abantu bashaka kubaho ubuzima, ni abantu bashaka kugendera ku mitekerereze yose irwanya iby'Imana, yose irwanya iby'Imana. Naje mbiberekera muri Bibiliya. Ahubwo mitekerereze ugasanganiya Satani, ariko wowe ukajya ukabona ntubizi vraiment. Mugomba kumenya ko niba hari ikintu cyose cyadutse kigize gute nshuti zanjye, ikintu ayiwe niba nsubiza wenyine, niba hari ikintu cyose cyadutse gifite aho cyaturutse. Yego? Nta kintu kibaho kidafite ukizanye,
kandi nimuramuka munamumenye dore ko bitoroshye kumumenya ariko muzamenye ko akivanye ahantu akorera akivanye kuri shebuje iyo abana b'Imana tugize akantu twadukana nase mu byukuri nimumbwire mwagira ngo igisimba cyahozeho rekada hahoze mama wararaye wararaye rugamba we n'izo zarizira Chamumarembo we chamumarembo rugina baririmba nimishayaye igisirimba kijunga imana ihimbazwa ubwo na gashya twadukanye natwe kavuye iwacu maze kugira ngo imana ihimbazwe n'icyo gitaramo kiyiryohere kiyinezeze ah erege bayabonye ibintu byinshi mu mugoro wo ku gatanu no ku gatandatu Mujimureka natwe tuyicira umwaka mu byo kuwambere cyangwa cy'umweru tukigera hano tuyirebera akantu tu Hallelujah tuyicira rwose Mama we iba yabonye ibintu we mu migina ku wa gatanu ibyo mu biryo ku wa gatandatu mugatenga na Sodomu mu cyahafi no kumuhima iba yabonye ibintu mwaka iba yabonye ibintu hijya hanga hari uri umuyenzi niba ari umuyenzi niba ari umuyenzi iba yabonye ibintu mujimureka turebe ukuntu twayireberamo akantu gake Bayabonye abarwanye ibayabonye bose abasambanye ibayabonye babyinnye ntiricya babyinnye zo hasi zo hejuru ibayabonye abasinzi bananiye kwifungira ipantaro ibayabonye ibintu kandi byose bibona mu bantu yaremye mujye mureke rero tuyereke la différence n'ukuri bikwiye guhimbazwa ikabona ko ifite abandi bana ifite abandi bana ifite abandi bana reka mumenye ko igira abantu ikagira n'abantu kandi nta rugo rutagira bene abo bantu rero mwese mwabaga umwe muri aha n'abagore barahangaha nta rugo rutarimwe abantu n'abantu nange urwanjye barimo nagize abantu ku buryo nigeze ngira abantu 25 bagenda bashyingirwa nk'abakosha nk'abakwera nk'abashyingira ababyaye nk'abahemba ariko ari abantu uje ngo sibabihakana nabo ubwabo ntabwo babihakana ukaza n'umuntu aje kukuragirira inka wari bukuna zifata neza ukumva muhemba kwiga imodoka ukaza umuntu aje kukogereza ibyombo no kurerera abana wari ikintu ukuna gufatiye abana neza ukamuhemba kwiga imashini bakaba baramukunze baramurambagije hagasabirwa aho ngaho ukamushyingira ukamutekesha ntimwabikoze ariko hari ahantu atazahagarara mu burage umunsi w'umunani nta reclamation afite kuko ina pas le droit nta burenganzira bumuhesha kurekaramo ibintu hano ibintu biraha ni iby'abana wamuhaye imashini ibindi azabyihahire ibisiga hangana n'ibyaba insina ziraha nizaba inka zisigaye hangaha nizaba haleluya ishyamba riraha n'iryabana ikawa ziri hepfo hariya nizabana urubingo ruri hepfo hariya n'urwo umva ako mfite kose nakandi nakaba umura koko pe umura byemeje pe mwicara hangaha muba abantu gusa muba abantu Mubabantu abana babyinira igisirimba umwigisha yigishe muri abantu imyaka ishira muri abantu 20 ishira muri abantu kuburagize kuzakanja amanwa bigagushobera abana bagiye guhabwa ibintu kwase nimushaka uburyo mwaba abana nimuhanguke muba abana nimuhaguruke muba abana basore nkumi nimuba abana muve kwa habya abantu bintu by'abantu bifite agahe gato cyane biri temporary ariko ibyacu biri iteka ryose haleluya abo bantu rero bashaka kubaho ubwo kuntu ayayayayayaya barashaka kunywa ibintu byose binyobwa ntacyo bavangura barashaka kurya ibintu byose biribwa ntacyo bavangura barashaka kwambara ibintu byose byambarwa ntacyo barobanura barashaka kubyina zose iza hano nizo hepfo hariya zose murazibyina gusa oya
Satana fitabe ni imani fitabaye ubwo bwami burahari bwombi burakora ntazagira ukubeshya ko budakora bwombi burakora amina Yesu yirwa yinyabya hepfo hari yajya kurushombora y'abantu ntabavanayo ntabavanayo ayewe Bibiliya ivuga ngo akiza bo Satana twaza igitugu ariko Satani nawe gatuma nk'umudayimoni umwe cyangwa babiri munshakira uriya muhungu ucuranga sente ndamushaka ari mbese arishya arishya ntago ari wenyine hari n'undi wayicuranze wiwe namubona akana kayicuranze gahengetse umusaya mu kanya yego uriya mwana ishati yakoroka ugasanga Satani natumye ati uriya mwana ndamushaka hajya ukuntu ukuntu atangiye guhindura ingendo yambaye ipantaro ahita amukwira kandi zose zigomba kubafata mu by'ukuri ubundi ikintu kiranga ipantaro yawe ni ukubigukwira mvuze ngo ukigura ikintu kiranga ipantaro yawe ni ukugukwira niba itagukwira ishyano si iryawe ijyana mu gakinjiro yego usanga atangiye kujya gushesha ukuntu no gusokoza ukuntu reka nkubwire mwene da wikwigana Lucky Dube wabahamagaye si umwe uroha gatoya muroshya amashyi wikwigana Lucky Dube mu njyana acuranga wimwigana mu majwi wimwigana mu myambarire wimwigana muri linete za fime nk'iza Bob Marley wimwigana mu misoko y'umusatsi utendera donc wimwigana kuko shebuja siwe shobuja e il y a une conduite hari conduite so agushakaho nudasa naso nguse nabo kwaso arakwirukana ifata uko abana b'uyu mugabo bifata itwara uko bitwara ambara uko bambara ry'uko barya haleluya dusoma ku bintu bakabiri igice cya kabiri umurongo no cya kane umurongo wa kane rwandiko rwa kabiri rw'ikorinto igice cya kane umurongo wa kane rwandiko rwa kabiri rw'abakorinto igice cya kane umurongo wa kane aravuga ngo nabandikiye mfite agahinda kenshi pardon kino cya kabiri icya kane mumbabarire umurongo wa kane ariko kugira ngo wuzure neza duhere kuri gatatu niho hatangiwe na lettre majuscule ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe wabarimbuka aribo batizera abo imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa kristo ari we shusho y'imana utabatambikira ab'imana yaryari urakoze cyane ab'imana y'iki gihe yahumiye imitima amvredire yabahumye imitima iyibahumira kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabatambikira iyo mana y'iki gihe ntiwumva ko iki gihe nacyo gifite imana yacyo burya bwose ab'iki gihe bafite imana yabo ntari narenga aha ngaha nshuti za kirisito mbamenyeshe ko iyacu atari iy'iki gihe imana yacu ni iy'iteka ryose haleluya niyo ya Aburahamu niyo ya Isaka niyo ya Yakobo niyo yabanye n'abahanuzi niyo yabanye n'intumwa haleluya icyo bita repere de l'eglise niyo yabanye n'abatubanjirije niyo yabanye n'aba Pawulo n'aba Timoteo ba nyuma yaho niyo yabanye n'abatubyaje ubutumwa bwiza iyo rero ntigira iy'iki gihe uko yari ejo niko iri kandi niko izahora ariko nugenza urasanga iyi mana y'iki gihe buri gihe igira ibyo izana buri gihe igira ibintu ikoresha abayo imana y'iki gihe ntabwo turi abakristo b'iki gihe rero turi abakristo tuzahora turi iyo ndirimbo ntimwize ngende umukristo mu bihe ngeze ngende umukristo wa hehe kuko ubu nsigaye nkunda ndetse icyatumye apfa nabuzwa n'iki aha nge ndi umukristo rero ndi umutabazi mu ntambara ndasana ariko ufite umugabo ni umwami Yesu nge ndi umukristo ndi umwimukira
urugendo rwanjye. Ibyino mwese sigaye nifuza ibyahe. Nge ndi umukristo uko ndi kose, nintumirwa ngiye gupfa nzagira ibyishimo. Haleluya. Tugomba kuba abakristo ba hose n'igihe cyose. Ntabwo turi abakristo bo mu mujyi gusa ngo nitugera mu cyaro turi icericike. Ntabwo turi abakristo bo mu cyaro ngo nitugera mu mujyi turi korozi. Aya, ntabwo turi abakristo bo mu Rwanda ngo nitugera muri diaspora tubicikirize. Wa mwana umaze kwerekanwa hano aho kandi uzaba katubwire this way basi turagutumye nk'uko Yesu yadutumye. Ntabwo turi abakristo b'i Kigali ngo tujye ikinyamakara tubyangize. No, turi abakristo b'igihe cyose n'ahantu hose. Turi abakristo tukiri muri primaire, turi abakristo tugiye muri secondaire, turi abakristo tuyirangije twize kaminuza, turi abakristo turangije masters, turi abakristo turimo dukora PhD, turi abakristo turi abashomeri, turi n'abakristo twabonye akazi maze, turi abakristo ducuruza, turi abakristo duhombye, turi abakristo dushonje tuzaba bo tunahaze, turi abakristo dukennye tuzaba bo tunakize. Haleluya. Tuzaba abakristo turi abagabo n'abagore ntitunapfakara tuzaba bo, turi abakristo b'igihe cyose. Haleluya. Haleluya. Rwandiko rwa pardon ubutumwa bwiza bwa Yohana 12, ubutumwa bwiza bwa Yohana 12 umurongo waho wa 31. Dusome 12 umurongo wa 31. Uwo murongo uravuga ngo reka tubere 13. Yesu arabasubiza ati, iryo jwi ntirije ku bwanjye, rije ku bwanyu. Ubu urubanza rw'ab'isi rurasohoye, ubu umutware w'ab'isi abaye igicibwa. Urumva hasohoye urubanza rw'abande rw'ab'isi, umutware wabo. Urumva ab'isi bafite umutware wabo, ab'isi bafite umutware wabo, bafite shebuja bakorera, niwe ubagenga, niwe ubayobora, ndetse ni n'abasigaye atuma. Yashatse kugira abantu agusha. None se mu by'ukuri tuvugana ukuri mw'abakozi b'Imana, mwabaho mu nshuro mwasenze musengera abarwayi, mwari mwabona umudayimoni hano mu rusengero agenda n'amaguru? Niyo mubasengeye mubirukana mu muntu bagenda ari abantu akada bagenda mu buryo bw'inyuka bibi, cyokora bamusohokamo rwose bakavuga ko ari abadayimoni. Ariko ntabwo murabona umudayimoni hano ngo ahinjire mumurebere mu gipantaro kibi ibikweto bidasa. Oya, nimubona yinjiza aza ari umusazi wenda cyangwa ari umurwayi mu mutwe, ariko ntagaza ari umudayimoni. Yego, ndashaka kubabwira ko uwo muntu mvuze yinjiye hariya mu iteraniro hano hari n'abagore bamuhunga. Ntabarimo, harimo abagore bamuhunga, harimo abana barira bagahungira kuri ba nyina. Hinjiye umuntu usa nabi, wambaye ibintu bibi, yego, wahindanye. Ibyo byose mwabonye abasazi batandukanye benshi. Urya muntu yinjiye hano rero hariho abantu bava mu nzira bagakizwa n'amaguru. Ariko by'ukuri ntabwo ari we dayimoni. No, wenda dayimoni yamugize icyo, ariko si we dayimoni. Ikikwereka yuko se mukunda ni uko abadayimoni bamuvamo agakira, agaterana akaba umukristo, akiyuhagira agaca inzara. Si koko? Ubwo rero niba nta mudayimoni turabona agenda hano, ni ukuvuga ko ibibi byose bikorwa abadayimoni babikorera mu bantu bari hano. Umwami w'iyi si akorera mu b'isi, ariko bari hano cyangwa bari n'ahandi. Kandi mbabwira ikintu cyabayeho muri 2008. Ndawibutse rwose neza, mfite ikiwunyibukije. Nigishije mu itorero rimwe ry'icyahoze ari Cyangugu, ntabwo ndivuga si byiza si ngombwa. Maze kwigisha numva umwuka antegetse gusengera abarwayi. Ntabwo rero biriya bintu njye mfa kubikora, gusengera abarwayi si njye mfa kubikora.
mbikora numva bitegetswe n'umwuka w'Imana ni giye ariko si we mvuze impamvu ni iyihe rero mbikora gutyo mu myaka mbanye n'Imana amaze kubona ko byoroshye kumenyera ibintu byayo kumenyera ibintu byayo biroshye kubimenyera kumenyera gusenga biramenyerwa nagasigarasenga nkuvuga umuvugo kumenyera kwigisha biramenyerwa nagasigara yigisha gusa ibyazi akavuga ibyazi kumenyera kuvuga mu ndimi biramenyerwa gasigura zivuga nta naho zivuye zitavuye no mu ijuru ibintu byose by'Imana urebye nabo babimenyera icyo kintu cya rutine nicyo ntashaka nsengera murwayi umvunka arambwira ati nako ndigisha umvunka arambwira ati nsengera n'abarwayi nsengera abarwayi mpagaze nk'ahangaha ku ruhimbi impamvu nyaguma ku ruhimbi akaruhu mbikorera nuko ubutware bwa Kristo bwabikoraga butagombye kujyayo agategeka gusa numva ariko muri iki ndasenga noneho umudamu umwe uwo mwanya abadayimoni baramufata kumufata sibwo babaje aho mwumve neza sibwo babaje baba bari bamurimo ahubwo bakaba bagiye noneho ahagaragara ntabwo akundi Yesu yahuraga nabo bamubona ati duhure Yesu mwana w'Imana kandi yahoze agenda aha maze umudamu ukiri muto rwose w'imyaka nka 27 cyangwa 33 aho ngaho gutyo muto cyane aramukaraga we ntakamari mari aka kana abana bakubita gutyo yikaraga kuri speed ntaraba bo mukarambira ati manuka umwegere kandi uvugane nabo umwanya mutoye uhita ubirukana ahubwo banza uganire nabo ngana nabo rero mu byo naganira nabo rero harimo icyo ngiye kubabwira cya mbere nababajije uko bangana bangwa ko ari 600,000 by'abadayimoni cya kabiri baje aho baturutse bambwira ngo twavuye kuri nyina twavuye muri nyina wa wundi watwirukanye mu mwaka ushize naho kumbe umwaka ushize nigishije ahantu nsengeye abarwayi umuntu w'umukecuru rwose umubyeyi reba nawe umuntu washingiye muri 37 abadayimoni bamuvugiramo mvuganye nabo bambwira ko bamugezemo muri 37 yashingiwe bambwira nuko byagenze byose ntabwo nibwo mbivugira ahangaha utse kuntu ari igitekerezo kirimo ariko nuko byagenze icyo gihe muri uwo mukecuru bajya kumuvamo iryo jambo bararivuze ngo turagiye ariko turagiye mu gakobwa ke sinabiha wenda agaciro cyane ko ntari nzi uwo mukobwa wari we icyo gihe rero bava muri uwo mukecuru bari 997 nimuhite mwibaza impamvu mu mukobwa we nsanzemo bangahe 600,000 muzi yo multiplication impamvu yiteye ni rya jambo muzi rivuga ngo iyo umuntu dayimoni amuvuyemo aragenda akazana abandi bangahe 7 bamurushije kandi ubushobozi n'ubukana icyo mbona cyumvise ubwo niyo mpamvu bagize ute biyongereye noneho mubaza mbabaza icyabazanye naho nshaka kugera kuri ya ntego yanjye mbabaza icyabazanye barangwa ngo data buje yadutumye kumushakira bo kudufasha umurimo sebuja yabatumye kumushakira abo kubafasha umurimo wa dayimoni turi ko yahize murimo mbona babona se bakoze ngo tugeze kuri cyane ubu turimo turabona rwose mugize nk'abangaheze tugeze 530 ndikira umushumba yaricaye ku ruhimbi umushumba ufite abakristo bangahe muri iyi paruwasi ati ufite abakristo 300 c'est à dire que la moitié kimwe cya kabiri bamaze kugifata mubakoresha iki rero yambwiye ibintu Yesu we mon pasteur yambwiye guteza akavuyo mu nama imidugararo kutumvikana kwica ubukwe ibi by'amagambo gusa kuba umwana ngo uyerekanwe bava batari ko ndiko niko uyu mwana ujyanye muri diaspora yambaye ikanzu y'amadini atazi kureba ibintu bigezweho kandi ugataratse gatya katanamufashe umwana kujya muri diaspora koko
yanashyizeho amaboko agira atya ntabwo yagaragaje gatuza n'amabere hose n'umukondo urumvujyanye umwana abo babaho rero kandi bazamutse kuzimu aba batuza niho baturutse yewe abadayimoni bambwira ibintu byinshi by'abakozi babonye mu itorero bo kubafasha musiyo murebye kuko mwe mubona bimeze gute mu itorero nusoma mate 24 guhera hepfo ku murongo wa 6 ugiye kwasoma se nimwandike uzasanga harimo amagambo abiri harimo ijambo rivuga ngo bazabagambanira mu nkiko bazabarenganya kugira ngo mubabazwe yego wajya hirya ugasanga rivuga ngo ubwanyu muzagambanira na mwangane murumva amagambo angahera worship team mufite amagambo angahe donc kugambanirana entre nous yego entre nous amangas ubwa tukaje gute tugambanirana ariko hari no kugambanirwa ubwo noneho nabari hanze yacu nabatarabo muri twe urumva ni ibintu bibiri buriya ntabwo twagambanirwa nabo hanze badafite abashyira amakuru ya hano muri make hazaho kubanza mugambanirana ubwanyu mwangane none hasigare kujya mujye gute abo muri twe bashyira amakuru batugambanira ni uko bisobanutse icyo kandi ibimenyetso Yesu yavuze bigomba kubaho urumva rero isi n'abisi barakora isi n'abayo barakora Yohana 14:30 naho hari ijambo nk'iryo ngiryo rivuga ngo sinkivugana namwe byinshi kuko umutware w'ab'iyisi aza kandi ntacyo amfiteho sinkivugana namwe byinshi kuko umutware w'ab'iyisi aza kandi ntaki ntacyo amfiteho donc nta ruhara amfiteho ariko umutware w'abisirimu araza isi ifite abayo kandi irimo irakora 16:11 aho nyine muri Yohana harimo ijambo rivuga ngo n'iby'amateka kuko umutware w'abisi acireho iteka azashakaho iteka rero niko azarangira ni nako azarangiza abo satana amaze gufata ngo azabisasire umubare munini abateza ibintu ngiye kubabwira byo bita la convoitise des yeux irari ry'amaso irari ry'iki ry'amaso irari ry'umubiri n'ubwibone ku bw'umubiri irari ry'amaso kera umunyarwanda yabyaye umwana amwita ribera kurora harahari mu muzi ribera iriki trapye bivuga ngo kuva rireba ridahumi rigomba kurora kuva amaso yawe ari mazima uragomba kujya gute kurora icyo gihe icyo uri bukore ni iki haleluya ni ukumenya kuvangura ibyo ureba nshuti zanjye murankurikiye ni ukumenya kuvangura iki ibyo ureba kuko birahari byo kurebwa ariko kuvangura ariko dore ikibazo kiri ahangaha si harya uzabivangura utarareba nimunsubize byanga bikunze abanza urebe wenda uvangure nyuma naho Dawidi yavanye ijambo rivuga ngo ujye ukebukisha amaso yanjye niyo kureba kubitagira umumaro nigeze nkigisha maze abana bahungu baragafata bagateruramo gutya bagashyiraho ujye ukebanura umushenzi ukebukisha umushenzi arebe hirya abana bazi ayiti baragateruye bagashyiraho kandi ntabwo bazi ko kavuze ubutumwa sha karya imana yaragaherekeje gakura umurimo cyane ukomeye imana nibona wakanuye warebye hariya cyane wahase yutuzo ikuvaneyo ibyo kurebwa birahari amaso yo kubireba arahari igisigaye ni iki ni ukumenya kuyavanayo vuba Dawidi yasenze irasengesha afite impamvu utagira ngo yapfuye kurivuga ni uko yari azi ko hari umunsi yatumbiriye ahantu bimuviramo kugwa yego none rero ubwo hariho irari ry'amaso uwo mwanya rigaproduza iry'umubiri ntabwo murimo kubona icyo satani akora ngo habeho ibyo kurebwa byinshi kandi mu buryo bwa distraction
biranga donc mu byo burangaza niga teolojia nize ku muntu wese wazamutse akaza kugatuti hano cyangwa uyuhagarara imbere y'abantu agomba kwevita agomba kurwanya uburyo bwose burangaza abamureba imyambarire ye ntirangaza abantu yego nta mwenda ubengera no kwikugeraho ikirangaza cyose nta upasutse ugomba kugeraho pasura ujye uzigumana mu rugo waruhutse ariko ibipasutse byose nuko bizamukana kuko bishobora kurangaza muranyumvise umubare byarangaza ntabwo uwuzi ariko birashoboka kandi hari ibintu mukina nabyo aha hantu harimo ijambo rivuga ngo umuntu ugusha umwana muto muraba ikimukwire no gushyirwa urusyo hehe ku ijosi akaroha hehe mu nyanja muhengeri mukwiriye kumenya uko mwambara mukwiriye kumenya uko mwitwara mukwiriye kumenya umwifato wanyu inshuti za Kristo amen amen ibyo byose n'ibirangaza kandi kuva amaso ariho agomba kujya gute kubireba wenda akavangura nyuma ariko yarebye nibyo nababwiye hano havuga ngo harimo n'irari ry'amaso n'iry'umubiri convoitise des yeux n'iry'umubiri na urugeye ubwibone kubw'umubiri icyo kintu kireze cyane rero kandi satani aragihagurukije kugira ngo abantu b'igitsina gore bakore ibintu byarebwa kandi bikarangaza uburyo umuntu ajya ahangaha agahimbaza yamara guhimbaza akamanuka ariko hari habaye ikibazo nyamara cyabaye nyamara nuko umuntu akamurebera hari nyine ko ati wenda uzi gukomeza ati mu izina rya Yesu Satani ubu ndinde Satani kebukisha amaso yanjye uyavaneyo mu izina rya Yesu ndongende ibyo Yesu neshereza umuntu arakomesha iteraniro rinde nagira arimo akomesha kubera irari ry'amaso n'iry'umubiri ibyo kurebwa birahari byo kurangaza byabonetse kandi amaso yo kubireba nayo ntarwaye ntiyahumye gusoma no kurya dore ngibi turabisomye kandi ibi byose bigomba guhinduka kuko byose ni ibyo muri kino gihe cyo bita secret present urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kabiri urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kabiri umurongo wa 16 dusome uwo murongo twumve kamperi kwa 15 ntimugakunda iby'isi cyangwa ibiri mu isi umuntu nakunda iby'isi gukunda data wa twese ntikuba kukiri muri we kuko ikiri mu isi cyose ari iki ari irari ry'umubiri ari n'irari ry'amaso cyangwa kwibona ku by'ubugingo bidaturuka kuri data wa twese ahubwo bituruka mu isi kandi si irashaka no kwifuza kwayo ari gukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose haleluya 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 kuko ikiri mu isi cyose ikiri mu isi cyose n'irari ry'iki ry'umubiri n'irari ry'amaso cyangwa kwibona ku by'ubugingo bidatuba kuri data wa twese aho tuvuze ngo ikiri mu isi cyose ikintu cyose kiri mu isi niyo mpamvu umuntu uko agihitamo amahitamo yawe tujya kugura izi ndabo ngo tuzitegure hano dufite ukuntu twahisemo utu tuntu tw'umweru n'utu ngutu donc iyi bouquet de fleurs ifite ukuntu yatoranijwe ifite umuntu wayishimye yumva niyo yazana ntawamenya impamvu aha ngaha atahashyize za move wabyumvise ndumva ngo ikintu cyose kiri mu isi ni irari ry'amaso kubera iki amaso arakibona umutima ukakirarikira uyu mugwego twashyize hano niko twawushimye mu ivaze kandi isize irangi ry'umweru si byo se kandi biri esthetike cyane kuba hano hari umweru n'ahari hari undi vraiment c'est bien nanjye amaso yanjye arabishimye ariko hariho none ibyo turarikira tukaba twaguye mu mutego n'uzi wanjye ugasanga indabo nk'izi ziteguye guturuka mu ibaraza hose no ku muryango zihari uramenye niba utari washobora gutegura indabo iwawe ihangane uhita undungunikangwa ariko abandi bana mana yanjye
muri ko mama gakubwa ngo kira kivaza kigura ngahe naya kubwira usanjye yariye ukwezi icyo mvuga muri cyumva nakubwira igiciro cy'ivaza naya masara bwa yarimo uyu mugwe guteyemo usanjye ahahiye urugo rwawe ukwezi uzagura ivaze nuko rusiga kwifuza ivaze rikira rikira ingitegurwa n'abantu bahaze guhaga mvugano kuba wariye ugasagura ibi mbivugiye ngo mwumve ko ikiri mwisi cyose ari ry'iki ry'amaso reba kiriya gicupa do ukuntu kibriya urakireba vurema wamenye kigura ngahe usanjye ahangaha umwana w'umukobwa ugishaka ngo akijyane mu birongoranwa nibura azagitegura ku meza gusa yo muri salo ntibajya kumubwira amafaranga akigura asanjye kiguze kuvurori n'amashuka yayo uzagenda we kwiyorosa urebe ivaze uzarareba ivaze nujya kurya murara utengurwa igurira amashuka amaye nushaka indabo uzajya ukureba ishikashikena cyamba zihari ku mpande zirahari byose usibye gushaka kubizana mu nzu naho amashugwe yose hanze aha ngaha arahari uzanyaruke ugenda ujya ahantu mu bihuru zahasanga ibirabyo iroze n'ibirabyo umutuku n'ibirabyo umweru n'ibirabyo move urebe inda butahe biranze se niba wumva ushaka cyane ushaka kururabo cyane tahana icyo gihondohondo uvanye mu ishyamba uzi ugitere mu gice cy'injerekani yamenetse iri wawe ikibazo ntabwo bizasa n'ibiri hano dore isi yose n'ibiyirimo byose ni irari ry'iki ry'amazu reba uyu mukindo niba ari umukindo iki kiri ahangaha amafaranga kigura ubwo uragishaka rero ngaho kirimo ijipo yawe n'inkweto kandi nabyo urabikeneye gusa urabigenza gute ibi byose nimba kubabwira ni ibisobanurira muri vuba ngo ibiri mu isi byose ni irari ry'iki ibi ni irari ry'umubiri rero mwami adufashe cyane twihute tugane ku musozo hariho urugero ngiye kubaha kandi murasanga murubona rwo kwigana isi cyane kwigana isi cyane abantu baragenda biha kwigana isi cyane bakigana imyuga iyikorerwamo r bakigana umuziki uyicurangwamo bakigana religion iyobokamana imyigishirize muri make ubwo nabyita ibirangaza imitekerereze no kubaho ku buryo buri wese urebye wabona arimo kugenda agira umuco n'ingeso ya adopta agira ate adopta yigana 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 nimujya kubireba buri muntu ajya birebera ku kigero cy'imyaka agize kuko nta muntu utagira kera habayeho ahange mfite aho marebera mu myaka yanjye ngize ndakuze nawe muyawe 30 ufite kera hawe habayeho niyo waganira utanga amakuru avuga uti ndabyibuka kera twiye muri primaire ubwo se kera ndijya kugira ngo avuge aho ngaho nije muri 2020 2019 2015 ngubwo ni kera kuri we nta muntu utagera kera he rero aho kera hawe uharebe urasanga hari ibintu bitari bihari biriho ubu tuzisange mumbare mwihangane munyumva ko ntaragize nkavuze donc buri muntu narebe lo passé igihe cyawe cyashize urasanga hari ibintu biriho ubu ngubu bitari biriho icyo gihe ibi biriho bije bite byadutse biti kuki tubyigana ariko bashiki banjye bakobwa babyeyi niki mushakira umusatsi usa n'uw'abazungu muri gushakira iki umusatsi n'umuzungu kuko n'abazungu ubwabo ntabwo imisatsi yaba ari imwe abadage bagira iyabo abanyamerika bagira iyabo abahinde bagira iyabo murabizi abarabu bagira iyabo somaliya igira iyabo yego siko birira ntimwababonye wenda ntimwagenzeyo ariko murabazi abo bantu bose uko babwiye uko niko buri bose bagira ubwoko umusatsi wabo uko uteye
umva bibabaje cyane kumva twa twakwigana imisatsi y'abariya bo badakeneye kwigana iyacu bakabije kudukoroniza rwose niyo yayo bo ntibashaka iyacu imisatsi ko turashaka iyabo ka tugahitangaho iki amafaranga hari cya gisafura gutekamo urumva sinabwo ngo barakaranga cyangwa baratugusa ariko gutekamo ugira umwanya umaramo bagira produit bashyiramo byose ukabyishyura fakture nyinshi witeka ndetse kumbwira ijambo rikomeye niwe arimbwiye simubeshye magazwa kurengerere yarambwiye ngo uzambwirira bitwa ko banyizera bajya mu ijuru ko ibintu batanga ku mubiri wabo ngo bagire ubwibone bwabo yabari babinkoreshereje baza bisanga mu ijuru ko data wa twese yambwiye ko yambwiye ko yambwiye kandi simubeshyira bari igiciro cya kwafe cy'insokozo yo ku gatandatu hanyuma ku cyumweru gitaha wishyure indi ku gitaha wishyure andi oh my god ubwo ni kunyura hariya kandi bagakora n'inzara bagakwikira murungana n'amajagu gutya urundi basetse ahangaha urundi bakwikiye ahangaha basizeho verini na kore byose bigafata ukavangaho intoki uzitwaye utya nk'urwaye ishitu izi nzara ni izo kwishima ntabwo wishimaga izi nzara ni izakavuruke ndi umwigisha munyihanganire kuko hari igihe nzamara kwigisha mvangaha ntahe imana yarampamagaye ngo nkore mu gihe cyuhije kandi yarabimbwiye irambwira ngo nguhagurukize mu gihe kigoye misheri irambwira ngo imyaka yawe nyisubije inyuma ngo nguhindure umusore kuko mfite ibyo kunkorera irambwira ngo nimbwize abantu ukuri montre moi l'importance de tes ongles nyereka agaciro k'inzara rumwe rugura igihumbi cyangwa bitanu ikiganza kimwe kigahitana 30 nyereka agaciro kazo usibye irari ry'amaso n'iry'umubiri n'ubwibone kandi kamuntu nakahe kizahatira utabonye icyuma kizatona igitoki utabonye icyuma ishyano ntirihinga ntiribaga indabo n'utu gutyo mwumve neza mumenye ko kuri kino cy'umweru ziba ari umukara ku gitaha ari ubururu ku kindi ari umweru bijyana n'ikanzu yambaye n'isakoshi yatwaye ayo mafaranga arajya he arazira iki witeka rimwe ngo mbabwire ngo yo ngayo mujya mukoreshereje mwaba mubikije mu ijuru ntuhite unsubiriza mu mutima ngo umbwire ngo n'ubundi ndamukorera yego uramukora simbihakanye ariko uramukoreshereza biki wongeyeho n'ibiryo bishobora kuba byiza muri Yesaya haranditse ngo nimureke gukorera ibidahagije mubone kurya ibyiza by'ubugingo mwikorera ibidahagije mezami ubu turi muri periyode y'ubukwe turi muri periyode y'ubukwe kuva mu kwezi kwa gatanu ntimubizi neza abana bashaka kurongora barareka tugasohoka mu cyunamo gusa dupfa kukivamo bashumba ntimubyibuka muhita mufata amatariki y'ubukwe kuva turangije icyunamo noneho leta nayo yarabyoroheje ya minsi ijana ntabwo igikabya cyane ngo bikomeze cyane mbega ariko ubukwe bugatangira ubwo buzageza mu kwa 12 bukibaho ntabwo bahagarara buri bukwe uzasokoza buri bukwe ni inzara iz'amano n'iz'intoki buri bukwe ni amaherena buri bukwe ni ishene buri bukwe ni isakoshi buri bukwe ni ibubu ni iriba oh my god ngo witeka agiye kumwambwira ngo ariya mafaranga uyateruye ntabwo ajya natekereje ni ijwi naryumvise arambwira ngo ariya mafaranga yose uyateruye ukayasakarisha inzu y'umupfakazi iva ukayaha umwana wabuze uko ajya ku ishuri byakwibukwa mu bwami bwo mu ijuru ubwo urimo guhamya ko ukorera niko data wa twese yambwiye ndamushimira ko yantumye kandi ndamushimira ko mutumikiye ubu nubwo navanga apfa natumitse byarangiye yego sinapfa ndicumu ndibuye ndi umugabo w'igitangaza ndiho pe isi irimo iragenda ibakandamiza isi yabakoronije mukabije kuba abayo kuko murifuza ibyayo cyane murifuza gusa nayo cyane ariko ijambo ryavuze ngo muhinduke rwose mwishushanye n'ab'iki gihe ntabwo twava ahangaha ngo tugere ku kibuga i Kanombe tugenda n'amaguru twakoze nk'urugendo rw'amaguru ngo hagire utandukanye abakristo n'abapagani
cyokora wenda mwavuga ko muri muntu asengera ariko nta kintu cyagutandukanye n'abisi acyo ni inkweto se ni umutwe se ni imikenyero se ni iki mwese murasa aho mutandukanye naho guterana gusa Yes, abafashe bene data. Yes, abafashe cyane. Iyo ndebye urupfu umuntu apfa n'ukuntu bamushyingura n'ukuntu baburaho bashyira ibintu yari afite ngo abijyane. Maze abakora isanduku nabo bakora ko kwirwamo gusa. Nta kumushyira amabuye nk'arindwi n'inkweto ze nka 15. Cyose bigasigaraho ngaho kandi ntawe bizakwira mu basigaye. Se tuzabigabanyisha se. Kose ndabishyira mu mufuka ngiye n'ibiranguze muri caguwa bikagucanga kandi ugenda yagiye nimukorera ijuru mushyira ibyanyu byose hehe mu ijuru ku muzuko w'abapfuye muzabibona byose mana nishimwe cyane haleluya haleluya umuco imyifatire ingeso byo byose reka mumbabarire mvuge ku muziki ho gatoya reka mvuge ku muziki ho gato nibandi bantu babaye muri kiza gatolika nibandi babaye mu nge ndimo niba harungurikira na maniki abantu babaye muri kiza gatolika kuva nabatizwamwo umubatizo wa mbere sakramento rya mbere ry'abatisimu ibyo sinarize kubona batsimu ndumwana ariko 72 yose na itaratu n'ikindi 72 tuzamuka kuzamuka kugeza uno munsi niyo hagize impamvu ituma njyayo nsanga umuziki ari umwe n'injyana rimwe mwagira ngo nuko nta bicurangisho bafite nkanye niyo impamvu kamba bwira impamvu rero uriya muziki utajya uhinduka ni winjira mu byo bita liturgie liturgie ni gahunda wenda kiza tubyite gushimo kinyarwanda liturgie ni gahunda ya kiriziya gahunda yo mu rusengero ibyo bita imwe indirimbo zaziringa mu mazaburi yego muzajya muzisanga hari muri zaburi ya Dawidi n'utuntu yagendaga yitsamo sela utuntu nk'utwo ngutwo utuntu nk'utwo ngutwo injyana yitwa shigiyanoti injyana yitwa gutya na gutya na gutya izo ndirimbo zose ntizigomba kwigana imicurangire yindi usibye iyo mu nzu y'Imana ariko nuzimba bwira ngo iyo wiganye njyana ya reggae ya Bob Marley Michael Jackson Lucky Dube n'abandi ku ruhande rumwe nahita njya hano nkavuga nti ibicurangishwa byose bicurangira uwiteka ibivuga byose bimuvugirizwe ibyo bihari bivuzwe inangane rero ushaka ko mbese ibihari byose nibivuzwe ntacyo nanze rwose na kimwe kiko kivuga ariko tugomba kureba ngo ariko iyi njyana yego irakurura umwuka wera cyangwa irakurura umwuka mubi baririmbye mumbare mwumve ikintu giye kuvuga turemeranya ko hari injyana y'imicurangire n'injyana ya ritime yego yego murayireba izi njyana zose ntabwo ziza n'ibihe byiza uburyo bumwe noneho mwashyizemo ikindi kintu cyo kurya amagambo mukayamira inyuguti mukazinyungutira ijwi sinzi ahantu murishyira umutima ngo ni umutsinanga ngo ndatuje ngo ndatuje ngo ndatuje ndatuje please ku buryo amagambo amwe muyarya ntituyumve ayo twari kumva mukaba mwayahotoye murayamize muzakurikira abaririmbyi nyabo bize umuziki kirazira kurya inyuguti kirazira ku ijwi ryawe risohoka ntagire uryumva rirekera isohoke turyumva uko ryakabaye ikindi vuga ijambo n'inyuguti uko ivuga konsonne cyangwa voyelle prononcer comme la lettre doit être prononcée yivuge uko ivuga iwacu ndahazi mpareba mu kwizera n'ibyo ngibyo ibatsu ndahazi nkareba mu kwizera mukwizera mukwizera oh my god teraniro mwese mwicaye aha mutaririmba ibyo mvuga bibaho cyangwa ntabwo bibaho umenye ko ibyo mbabwiye ibyo mbahaye urugero ni byo nabwiye
byamwaye cyangwa se byafason de distraction ni uburyo bwo kurangaza bumva aho gufashwa ugasanga twakurikiye uko wagiye uko n'uwo mwiryo ibyo kujya mu mwuka turabyo mwuteze ariyo mpamvu uzabona iyo igisirimba kiraha yego nta wuririmba nta wuvuga yego turimo turamya duhimbaza imana niko usanga tuzamutse dufashijwe kuruta igihe mwavugaga kukirebe kucyaribwo dufashijwe nuko twabaye concentré kuri adoration na louange naho mbere bwo hari amagambo yaturangazaga tugatwarwa n'ibitari by'umwuka ibatsu dahazi kandi njya mpakimbira ngo mpakimbira vuga ngo iwacu ndahazi kandi njya mpakumbura se tu wishyiramo ibindi bintu by'ibirungo byuvangamo byose byabyisha ahubwo vuze ubutumwa imyaka iyo ngiyo mwayumvise ikintu nabonye giherekeza ibintu by'imana ni umwuka wera nicyo giherekeza umwigisha kigaherekeza indirimbo ni umwuka wera kuba uri mu ndirimbo uri mu ndirimbo wejejwe mwuka w'imana aherekeza iyo ndirimbo nawe utundi byo hotoramo byose ugira uri roza wivugisha uburimo ibindi bimira uraturangaza gusa uraturangaza gusa cyo kwigana imiziki n'ibindi na reka mvuge kuri religion rero iyobokamana cyangwa se don katechisme kuki birimo kwiganwa witeka bwira urubyiruko rugiye gutaha muri kanani turacyari kumwe witeka bwira urubyiruko rugiye kwinjira muri kanani mbibutse ko buriya les anciens combattants abasaza bahagurutse muri egiputa ntabwo bageze i kanani mu gitabo cyo kubara hari ahantu imana yategetse mose na aroni gutoranya abari munsi y'imyaka 20 iravuga ngo abayirengeje bose ntabwo bakigezeyo nuko yabyemeje kandi ntabwo kimwe ntiwanebaza ngo ubigenje ite mu gutegeka kwa kabiri igice cya kane iravuga ngo dore urubyiruko nimwe mugiye kwinjira mu gihugu cy'i Kanani mugihindure please ndabasaba ibintu bibiri amategeko yanjye ntimuyagabanye ikindi ntimuyongere nibyo nashakaga rero mwari muzi ku nyigisho religion zirimo kugabanywa cyangwa zikongerwa ku nyungu z'uyagabanyije cyangwa uyongereye ku nyungu z'uwigisha Pawulo yabwiye Timoteyo aramubwira ngo muri icyo gihe bazishakira abigisha bahuje n'iyo ryabo kandi abigisha nabo haravuga ngo bazababwira amagambo y'amahimbano yego ngo kubera ko hazaba hari ibyo babararikiyemo umuntu ashobora kuzanga akavuga ati zana isaka wawe urebye zana isaka wawe siko nta isaka ngira weze n'isaka nta bindi humura isaka mvuga ntabwo ari umwana yewe niranyana y'inka n'isaka naho bamubwiye bati uze ushake amafaranga mu rusengero turagabana ayiwe ubwo bashyizemo akantu kuko bari bugabane rero urazana isaka uzane na Ishimayeli kandi bavindimwe ni gute umuntu afata amazi akayita ko yavanye siruwamu agacupa ka litiro zingahe kakagura 5-10 bitewe n'uko mufite amafaranga isuramu se yagezeyo ahubwo se wambajije ngiye uvuyeyo ayo mazi aracyarimo isuramu nta mazi akirimo kugeza ubu ngubu no kuri rya baraza ryagiraga amahoro z'atanu ku kidendezi cy'i Betsaida nta mazi kirimo harumye no muri ka nta kigomo maze noneho ndebe hagomba kujya gutese ko nta mazi kirimo ngo yihindurize araza kugira ati umuntu aveyo abagurisha itaka rivuyeyo undi abagurisha amazi avuye isiro wamu undi abagurisha umukungu uvuye igorogota undi abagurisha amasarabwayo avuye ikaruva ibi ni ibyo bita guhimba rojiyo no kuzigana urabyumva neza kugira ngo hayobe benshi nyamara Kristo iyo ari gukiza umuntu hamukiza nta mazi amuhaye koga yagukiza ntabwo yaguhaye yagukiza ntataka aguhaye ryo gutwara yagukiza bishatse
Yesu adufashe cyane. Iyo begira ukababaza usanga aho ngo none se naguze ko namani yatwaye umukungu uvuye hehe muri Israheli. Ni namani wawutwaye gusa usabye. Murankurikiye? Anasobanura impamvu gusabye. Niba basubiza inkuru. Hari abasomye impamvu asabye umukungugu yaravuze ngo nuko iyo yajyanye shebuja warinda yamujyanye mu ngoro y'Imana kitwa Rimoni aramya ati ni njye umufashe gutya yageze imbere ya Rimoni hari igihe acika n'ijya katanda bina kaza n'ubufuzi kwakikubita hasi bimwe bisiga biriho muri minsi urumva rero ndagira ngo njye nitwaza aho gataka ko muri Israheli nimba najyanye bosi nanjye ngapfuka amaho numve ndi muri Israheli ko n'ukwizera ko yabikoresheje ntabwo ukwizera ba mudikise n'ukwizera kwe ubwe. Amen. Yesu rero yapfiriye kugira ngo atubohore muri ubwo bubata bwose. Ngana ku musozo. Yesu yapfiriye kugira ngo atuvane aho hantu hose. Atubohore izo ngoyi zose. Muri bwa bubata bw'isi ya none. Haleluya. Hadukize tubohorwe. Kandi abikora ku buryo uri bukizwe, uri bube delivre. Yesu amukijije. Amen. Ngo akizwa de façon que jusqu'à ce que kugera ubwisi muberera nkibambwe no bakabira isi nkubambye cyo ni kikunanira wisuje rwose kubera isi nkubambwe nayika kubera nkibambye nimwibaze mbambye aha isi kabibambye hariya usibye kundeba no kuyireba nta kindi yankoraho kananye nta kintu nayikoraho abagaratia kabiri mu 19:20 n'abagaratia igice cya 6 14 hose harabivuga dusoma abagaratia kabiri 19:20 noneho tuze kujyana hariya mu gice cya 4 cya 6:14 abagaratia kabiri umurongo wa 19 haravuga ngo amategeko yanteye gupfa ku mategeko ngo mbeho ku mana nabambanwe na Kristo ariko ndiho nyamara sijye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri jye ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri mbikurikwa nuko nzi umwana w'Imana wankunze akanyitangira Imana ishimwe gice cya 6:14 haravuga ngo ariko jyeho sinkiratana ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo wateye kw'iby'isi bimbera nk'ibibambwe nanjye nkabera iby'isi nkubambwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya nabera iby'isi nkubambwe nayo imbera nkibambwe. Kukigereza bazihe ibikuta birebire bigera hejuru kandi bagahoma ntibashyiremo n'idirishya niko rugiye numva ruje hafi kukigereza bazihe ibikuta gikuta kirekire kandi bashyiremo n'akadirishya wenda gashyiramo giriyaje cyangwa za trayisudi ku buryo umuntu arebamo ariko ntacemo mutekereza umuntu uzamara imyaka ye yose muri gereza yego kuko yakoze icyaha kimuhanisha ubuzima bwe bwose nireke ko yose 25 agiye muri umwana w'umusore ungana nk'aba bahimbazaga Imana baramya cyangwa bacuranga none ahantu agiye kumara iyo myaka harafunguye arabasha kureba abakobwa bavuye mu bukwe barimo gukora karasisi bagiye kwifotoza abareba na bwa bukanzu bwabo basigaye basuto kageza ngahujya ariko zya kanzu zasuto iriya mode yavuye ra gusa turakugera aha pe kubujya arambura akagore cyati ye toto none akirwa arwana nayo kuyifata cya jans ariko yimwe abana bakoga urinda kwirwana nayo bayiguciriyeho cyangwa yacitse imbere ko ndeba urwana nayo mu bukwe kandi waragiye kwigera nibwo uyumenye iri atanda cyo kwirwana nayo yirundarunda rero ni kwereke yuko uri imbata ikintu utazi cyaricyo kuko uwo munsi hari umunsi mwagiye muri igera ibyo byose uwo munsi ibyo wabibonye ukiriyo ku munsi wo kwigera kuki uyu munsi wa none urimo kubona byakugoye kuyambara kandi wari ipimye icyo kirabereka l'esclavage ubata bukomeye mugendera mu mutazi
ni gute nakuri kwangwana n'umwenda nigeze umwenda nagiye kuwipima kuki rero wangoye kuwambara ndi mu bukwe urangorera iki narawipimye nuko mutambuke gutyo rero mugorora intege murata ibibero imbere y'umuntu uzamara y'imyaka 25 ndebera ntabera do urabona uyu mwana uzafunga ubuzima bwe bwose urabeyura hurya se kandi yibereye ahantu azanarongora harambagiza ntasaba ntakwa ntajya mu rukiko none uramuratizo ngo tiya zawe zapasutse umwana afunga ubuzima bwe bwose n'orya undasohoke hariya acomotse ahantu ahantu wenda nko muri shike n'urucupa rwa sikoro cyangwa se rwa ntuza kwa henikeni agize cyo yahengamye yahengamye yanezerewe niko mu gitango yenda atabwa twese yaguwe neza umuntu uzafunga imyaka yose 25 arimo amurorasha barakoze barahahuma hose barakoze bahahuma hose ariko igitangaje disi nubwo bahomye ariko yafunga mu isi n'isi yamufungiwemo isa yifite muri we na wari muki ari mu isi nubwo hafungiwe hari hare hare hakaba hafunze nta dirishya ariko isi murimo na wagize ate ayirimo ayirimo niho hantu havuzwe ubutinganyi mbere yuko buza ntabwo ari byo ntimubizi niho havuzwe ubutinganyi asanga umugabo ukuze bazanye imakana nk'ako bakatiye akaba arakabonye akakarambagiza ngo niho bararambagiza akemera kugatunga kuko wabona icyayi ubuzima bwo hari bumenyere abona icyayi n'icyo amata amaze arakibona nk'uko ako gasherike akagatunga akaba umudamu akamutungisha icyayi n'ibyo kurya niho hantu hambere iby'ubutinganyi byatangiriye Yesu adufashe cyane isi iragenda iba mbi ni muri kino twezwe cyane sibyo duhinduke rwose tugize imitima mishya umukristo ukunda iby'isi aba ari umwanzi w'imana se komsa nta kindi wakongeraho soma ijambo ry'imana wumve twabisomye hari muri yohana 2:15 urwandiko ariko ukunda iby'isi ibyo ugabye muhindura umwanzi w'imana dusabwa rero kwitandukanya nayo ariko si ibyo gusa ahubwo duhinduke rwose mu bwenge bwacu tugire gutekereza nk'ukwa Kristo ingingo zacu zihinduke haleluya kandi iyo umuntu akijijwe burya ntago aba akiri uw'isi nk'uko na Kristo atari uw'isi iryo jambo rirahari muri Yohana 15 ahantu tubasome aya magambo arakomeye Yohana 15:19 aravuga ngo iyo muba abisi abisi baba bakunzi ariko kuko mutari abisi ahubwo nabatoranyije mu bisi nicyo gituma abisi babanga Imana dufashe ntabwo mukiri abisi kuko nabatoranyije mu bisi ngo iyo mpamvu rero ituma abisi babanga abisi barakwanga witonde gusubiza witegereze neza abisi barakwanga cyangwa murakundana niba mwuzura n'abisi mukaba mufite ubucuti bumwe twita inkora mutima uragowe uracyafite ikibazo abisi niba banga mumenye ko ari ngiye bahereyeho wowe Kristo niba rero ufite abisi mukundana mukuzura cyane rwose kumva mwaruzuye cyane amitié profonde ufite akabazo 16:20 aho muri Yohana 16:20 nukuri nukuri ndababwira yuko mwebweho muzarira mukaboroga ariko abisi bo bazanezerwa mwebweho muzababara ariko umubabaro wanyu uzahinduka umunezero mu gihe abisi banezerewe mwebwe muzaba murira muboroga 17:14-16 haravuga ngo nabahaye ijambo ryawe kandi abisi barabanga kuko atari abisi nkuko nanjye ntari uw'isi sinsaba ko bakura mu isi ahubwo barinda umubi sabisi nkuko nanjye ntari uw'isi Imana ishimwe ayo magambo yose niyo yagiye yivugira ko uko atari uw'isi niko nanjye ntari uwayo niko nawe utari uwayo
ibi bintu byose kugira ngo bigerweho ibi byose twize kugira ngo bishobore biragusaba ikintu kitwa ngize muri conclusion kugira ngo ibintu byose bishobore twize nibyo wumvise bikomeye ukumva biragoye n'ahandi nageze ukumva ntago wabishobora ntiwabyishoboza bimwe byose navuze ijambo ry'Imana Imana yampaye biragusaba ikintu kimwe kitwa gutanga umubiri wawe nuko bene data ndabinginga kubwo imbabazi z'Imana ngo mugire mute mutanga imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana uko niko kwikorera kwanyu gukwiriye uyu mubiri bawutanga bati kandi kuwutanga nk'iki nk'igitambo muri bibiliya hari nk'ibitambo byatangaga mu buryo bubiri icyo bita kosa kugira ngo umubaga uhumure hanyuma bihinduke ibyo kurya by'abatambyi hakaba n'ibyo bita holocaust aribyo bikongorwa n'umuriro nubwo buryo bubiri bwo gutamba ibihe n'ibihera ibyoswa n'ibikongorwa n'umuriro umubiri wawe ugomba kuwutanga ngo byombi bibeho kandi bibaye ku mubiri umwe donc umubiri wawe woswe noneho uhumurira Imana neza ariko none kandi utwikwe ukongorwe none se ukongorwa n'uwuhe usigarana n'uwuhe byose kandi ku mubiri umwe Yesu adufashe cyane amabwiriza atanu yo gutanga igitambo iyo nsorejeho amabwiriza atanu yo gutanga igitambo irya mbere igitambo cyagiraga umunsi wo kukirobanura abandika mu byandike amabwiriza atanu y'igitambo cyagitegetswe cyari gitegetswe kugira umunsi wo kukirobanuraho uwo munsi ukaba wihariye umunsi wo kukirobanuraho ntuba ari wo kukijyana iyo ni ibwiriza rya mbere umunsi w'iki wo kukirobanura mu mukumbi w'ihene cyangwa mu mukumbi w'intama cyangwa mu nka mu ishyo ry'inka ibwiriza rya kabiri ni ukukijyanira udatumye ngongukira kukijyanira udatumye bivuga ngo niba urwaye ukaba ufite intege nke no wituma itonu uzagira ute uzakijyanire kuko uko gisize urwibutsa imbere y'Imana niko n'uwakizanye yibukwa Imana icyubahiro cye haleluya icya gatatu ni ukukigeza yari kizima kirazira kugeza aho cyapfuye kitaba cyari kirwaye kikaguhukira mu nzira ukigeza yari kizima niryo tegeko ry'igitambo ibwiriza rya kane umutambyi ubwe akakibohera akaba ari ukiboha amaguru n'amaboko kigashyirwa ku gicaniro ibwiriza rya gatanu akaba ari nawe ukiyicira ntagahamya urupfu rwacyo niyo mpamvu buriya Yesu nk'umutambyi mukuru amen Yesu nk'umutambyi mukuru arabizi koko niba umubiri wawe warawurobanuye mu yindi mibiri yuzuye muri Kigali mu karere ka Gasabo n'akanyaru genda kacicukiro yuzuye mu Rwanda mu ntara zaho yenyine mu mujyi wa Kigali Yesu azi niba umubiri wawe warubona warawurobanuye mu yindi mibiri ukaba ari umuhaye ngo ubuhwe icyo akizi neza kandi simpavuze byinshi niba hari abandi bantu bakigusangiye nawe uri mu mazi abira cya kabiri Yesu agomba kukubona uwizaniye amen ugize ute umuki umubiri muri make haleluya ni muki muri ndavuze ngo ibyo ntunze nange ubwanjye kwese turi ibintu by'uwo mucunguzi kuzana umubiri wawe haleluya ari we wowe kukwereka buriya ugenda buriya wibona ugenda urimo babiri n'umpagaze hamvuga mu mbonemo babiri wari ku rwambere rwa 15:51 haravuga ngo ndi mu w'ubutaka nkabamo n'uwijuru niko handitse bangahe uwe w'ubutaka n'uwijuru aho bantu uko ari babiri naba ni uyu nguyu mwumva Yesu adufashe cyane
Yero teruru uwo mubiru gende ushire Kristo. Amen. Hallelujah. Ubwire ati Yesu ndi wonyakira ngira uwe byukuri nyeza mboha ntunganye. Nukigeze yari kizima rero ndashaka kuri mu gitambo kizima. Uriya mubyeyi yarimo yigisha aho kantu yakavuzeho. Mbabwije ukuri ko nta muntu uhabwa agakiza nuko avuka kubakijijwe. Yego? Nta muntu uhabwa agakiza nuko avuka kubabyeyi bakijwe. No, no, and no. Kuko ntabwo agakiza ari akoko. Agakiza ntabwo ari hereditaire. Si uruhererekane rw'amaraso. Agakiza si imico tuba twaturiwe n'abasokuruza. Agakiza si ingeso badutoje. Umupastori yigisha abana be akabasengesha buri joro akabaha umurongo wo gufata mu mutwe mana yanjye akabajyana muri Sunday school buri cyumweru mu gitondo yewe we rigahinduka itegeko ryumvirwa ryubahirizwa bakazamuka bakava muri bwa bwana mwumvise hariya bakagera kuri wa mubebe bakagera kuri wa wundi wa mwigishwa bakagera na hahandi bose bagera hahandi bamaze kuba responsable babo bwabo akibuka yuko satabemereye kureba isi ise ntiyaremereye kureba isi ngenza abana babwiye papa wabo batumva na mama yicaye nkari bati turashaka natwe kureba isi twakuriya nkari bari muri gereza mutworoshye tumaze kumenya kwirinda tuzi icyaduhemukira ariko muri iki tureba isi natwe wababuza urababuza kuyireba se ubereke iki urabereke ijuru ijuse ugerekwa kangahe ahubwo mu cyumweru reka abana bagende barebe isi usigara ubasengera iyo mpamvu ngo Yobu buri mugoroba yaturaga ibyaha byawe kugeza ubwo kubw'amasengesho yawe n'amarira uri imbere y'Imana izagenda ifata umwumwe haleluya imwifatira imwikiriza yiyakirira ke gakiza haleluya haleluya abo banjye bose nta wumwe itabi nta mujuri urimo mwana yanjye nta musambanyi rwose urimo ariko mfite ukuntu njye n'abasenge ariko hari uwo Yesu yafashe w'imfura yanjye kandi yaranduhije yarangoye Mana tangiye gutaha nijoro nkumva afite ubwoba gusa yari ari hehe kandi ari umuhungu yari umuhungu ariko ndakwese izi mpungenge zazigera na ryari ngiye mu Buhinde mushakira ishuri ajya kwigayo ararangiza araza ari aho ngaho hari ibiti bibisi ari wa muntu bazi ngo ni mwene pastori ku munsi umwe data we Kristo arakimfatira maze arakidiha arakiriza kirarira gitaha ibyiso byatukuye duteye isengesho kirongera kirarira tuti wabaye iki kiburi cyo kivuga cyafashijwe kundi ukuntu Yesu afata uzabuhasa ugeze ryari uzabuha ugeze ryari nubwo waba uri umuvugizi w'itorero bakunywana itabi kuko agakiza kawe na kawe ujye utinya ikintu utaha umugore wawe sha ari we inshuti yawe ukunda ku isi ariko umugore akakubana umupagani pe akakumiza ishokora akakwahageza uyu mugore nzakamuteze mu rushinge kanyuramo se kanyuramo ra niko agakiza gaca muri serenge niko mubizi nawe nta serenge nta ampule nta ki nta comprimé nta bivabre nta injection bigize misono muri kaminuza umunsi umwe ndabwo ntimuzatinya ikintu kikwinjiramo ntiwerekane trace werekane ahantu kinjiriye haleluya uzatinya ikintu kikwinjiramo ntiwerekane aho kinjiriye umuntu bamubaga mu muhogo ukabona trans umuntu bamubaga akunda kakwereka agakiza kaza mu mwuka tukakumvira mu mwuka tukakakira mu mwuka ariko kakugeramo kagatunganya ibintu by'umubiri mana nishimwe amina abakobwa bashyingiwe vuba bakunda guhisha inda yego ngo baba bashaka no kukagaragara nyine ngo bikamenyekana ariko nanone iyo katari kasobanuka neza bakunda guhisha
asanga nyine abaheretse kubivuga hari igihe nyine baramubwira ati ntuzabivuge cyane ntabwo abantu bose ari abakunzi we yuceceka dushyiraho ikintu cy'igipira ufunge n'imashini utya kurabekera ubusa sha niba yarakugezemo nushaka mbara ibitiriningi n'ibijakete umva irabanze guha ikintu bita gucira ucire mu rusengero ucire muri bisi ucire mu ndege ucire mu nama ahantu hose ucire ubwo uzasobanura aka kantu kose wirirwa witwaje ikintu ushyiramo icyo ari cyo kandi iyo ni inda mu kandi kanya uhagatwe rero uruka abantu bose urukira abantu bose muri bisi no mu nama hose no mu materano uruke no muri repetisiyo uruke basi kandi abantu bose baza kubashyingiwe baza bati nimurekere umwana uruke rata irukire rata ngahirukire mpfu barakwemera ngo uruke nyine kubaza impamvu uri gukuruka twakira agakiza byinjiye bucece bitambuka bucece bigira ahantu bucece gatsinda ntibijya mu gifu ntibijya mu mara ntibijya mu mpindura cyangwa mu rwagashya icyo mbikundira shandi ayiwe ariko bitugezemo bihindura ibintu inyuma bigaragara niyo mpamvu bikurimo bikwiriye kugira icyo bihindura mu biri inyuma nubwo byinjiye utabibona terekana aho binyuze ariko bigomba guhindura niyo ya transformation hano yajemo muhinduke rwose amena guhinduka rwose ni transformation iza hehe inyuma haleluya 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 muhinduke rwose mugize imitima mishya uwo mutima mushya rero w'imbere ko mutima ntiwaherekana hari igihe dufashwa nyine mukabyina tukabihorera nyine tukabyumva ndamwumva mu birenge ndamwumva mu maguru ndamwumva mu mugongo ndamwumva mu nda yose ndamwumva mu mutwe ndamwumva ariko mana yanjye we tugucishije muri radiografi tugakora MRI sikaneri urutugu umugongo uwo mutima urata ngo nimwari tukawukeka nk'ukeka salade nta nubwo twabona n'ikirenge cye nk'icya ruganzu kibe ku kirenge haruguru twakibona twakibona twabona ahantu hakandagiye mu nshyiko iyo akubwiye ngo arashaka aharambika umusaya aba agusabye igifu umutima se kwatse ngo urawumuhaye ngo ndawuguhaye yesu ngo akire umutima wanjye ngo ubawe ngo uwitegekere ngo ngwinube mu mutima wanjye umbemo ndabikwemere naze yego ariko se mu by'ukuri uretse n'intebe ye yo kwicaraho wakwerekana nino rye nk'iriri ku ingarama ku rutare rwa ngarama na saruhara rwa nkomokomo warubona kirisito ari muri jye nawe mu mwuka amina muri gute pese mu maso mu rutoki ntaboneka muyu mutsi ntarimo agakiza wakiriye ntikagenda wagize diyare cyane nubwo wari ukaruka n'amashereka wonse ntabwo kagendamo nubwo wavira mu mutwe no mu nda hose agakiza ntikagera aho kajya uzava mu mazuru ukonoke bagutere n'andi ariko humura ntikazagenda kuko si mwukari ntabwo kari ahantu ari hose ntabwo kari danze ntera ruganda si mu rugingo urwo ari rwo rwose twamwakiririye mu mwuka tumutwariye mu mwuka aratuyoborera mu mwuka haleluya dusenge dusenge imana ya ugomba gupfa kirisita akabihamya ko wapfuye akaba ari we muhamya w'uko wapfuye nk'umutambyi mukuru pawuro yanditse ngo iki ngo pawuro imbohe n'imbata ya kirisito nkajya ngo iyo bari abagabo baboneka kuriya na ba petero ngo pawuro imbohe n'imbata ya kirisito wagira ngo bavuze izihe ngo hizi izihe ngo ni izihe ngo bavuze ni iz'amaboko ntasubire inshuti zanjye ni iz'amaboko ni iz'amaguru se ni ikiziriko se nk'icyenda igendana meno ariko turaboshywe mu buryo bw'umwuka haleluya hari ikiziko kituboshye kitubuza kuba nk'uko abandi babayeho kitubuza kugenda nk'uko abandi bagenda kitubuza kwambara nk'ibyo bambara kitubuza kurya ibyo barya dufite ingoyi tuboshye bene data oh haleluya
ariko iyi ngo yanteye ikintu gikomeye cyane ategerejeho muri mwe hari abantu baciriye imbwa hari umugezi ucirira imbwa ubwo ntawe tuvuge gutyo gucirira imbwa none se ko atenyikiriza imbwa akabwana k'imbwa bagacirira mwabyumvise icya mbere ni ukukavana iwabo yego kari mu kintu gituma katareba inzira mu mufuka cyangwa mu ikarito niryo tegeko ryo gucirira imbwa ukagejeje iwawe rero yego ikintu cya mbere ugashakira ntabwo ari biriso ni umunyururu iki ntabwo ari biriso ni umunyururu kakazirika niyo mpamvu mu kinyarwanda baca umugani ngo umukiro w'imbwa ni ukuzirikwa ntabwo wari muwuzi ndetse ntabwo muzi ko imbwa yirirwa izerera bayita umusega insega ariko iziritse ifite umunyururu wayo mu rugo iba ari imbwa nyine ibayeho mu kinyabupfura cyiza noneho iyo mbwa rero aho iranga kakazirikwa kakira akabwana ikintu kiranga urugo ruciririye akabwana vuba aha ubwo nacyo ntimwakimenya se ni urusaku rwakura wakoze amfurawe ni urusaku rwako kanyegira igitondo cyose ku manywa kabaga haze kabaga shonde nta rugo rurimo akabwana ushobora kubirwa kuko arimo nibyo ariko uko kagenda gakura gakura yego kwemera ko iwaba ari ahangaha kagenda kabyemera mbese ubwo n'urukumbuzi rwo gukumbura izo bifindi imwe za kasi ziriya zanduba rugenda rushiramo kemera ko iwabo ari hano kemera ko bosi ari inde uyu nyine wayiciririye erega si wo akavuka ntabwo ari we mukoresha wako wa mbere gafite uri mu bosi induba ariko ubu kamaze kwemera ko bosi ari uyu n'urugo iwako habaye hehe aha uko kagenda kabyemera niko bagenda bakagirira icyizere bakakazitura siko bigenda ariko akashenzi icyo mfana ko iyo bakagiriye icyizere bakazituye ahantu hambere karara ni hahandi katurutse buriya ntambwa n'imbwa irara mu rugo keretse niba nta hantu hahari ho gusohokera ariko imbwa yose imaze gukura yagiriwe icyizere bavuga ati imaze gukura bobi rwose bobi irakuze ni imbwa yarinda urugo barayirekura ikaba hafi aho uwo mugoroba wose ikoma ryamanuka umuntu yatambuka ari kumuhanda ni maso we ibintu byose irabikabukira ibintu byose irabigereka kuri maso ibintu byose bibwira ko ihari ariko mu kanya mwese mumaze kurya imaze kubikira bose yishakiye amanota meza n'ubuhamya bwiza aha turi si mu izindiro hejuru yaho ni hehe murahazi hari karama hari nyabikenke hari rubungo hari guhita hejuru ibumbogo no mu ngara n'igishaka no mu rugogwe no mu kajevu imbwa yawe ishobora kurara mu kajevu cyangwa igishaka ariko zigira amasomo amwe uwazigishije ni umwe zose saa cyenda ziba zirimo zirira zisezeranyeho ariko zifite n'ubwoba bwo kuba zaraye mu gasozi zitakoze akazi ku burinzi niba hari uwahuye n'imbwa itahutse mu gitondo saa cyenda saa kumi hari uwahuye nayo ntishobora kumukira ntiyakurya iba ifite ubwoba ntigenda mu muhanda umurizo wayo uba umanuye utyo ifite ikimwaro muhurira nk'ahangaha ikajya guca mu gisambu ifite isoni yihuta kandi ntagenda gahoro kugira ngo bose atabyuke itari mu mwanya wayo kabutindiro yagerayo icyo mfa nayo igahita iryama hafi y'umuryango kandi igashirira hasi yose n'inda n'ibibero yose hanyuma bosi yabyuka cyangwa umwe umugabo abyuka ikaza igasasa amajanja imbere y'ikinanura icya rimwerekeye uko ijoro ryose ngo yari iri hano imubwira ukuntu ijoro ryose ryabaye ribi ngo ubu kizoka bo ngo mfite imbwa ngo irinde urugo iki gitekerezo nkizaniye iki nkizaniye kubibutsa umuririmbyi waririmbye ngo nabonye umukunzi yankunze amfatisha umugozi ari rwo izo ngoyi zaje kuntera kuba
imbata ye rwose ubu nduwe nawe nuwanjye kuzageza iteka byose. Imana ishimwe ko ari uko nguko, ariko si yo busa amaze kwibikira urarahe. Iyo tumaze gusenga tuvuye mu materaniro, gisimba kirangiye, dutanze amaturo yacu n'icya cumi, dutashye tuvuye aha, ubande tubuname gatoya twese. Nyuma y'izo ngoyi zagutekwa imbata ye, iyo tuvuye aha, umurimo w'uburirimbyi urangiye mu rusengero, amateraniro asoje dutashye, tutakiri imbere y'umushumba wacu, tutari kumwe na mwarimu, tutari kumwe n'abadiyakoni, ubande? Ubande hirya yaha, ubande mu mwijima uri hanze aha ngaha, urabande? Urabande, urabande, urabande. Uhinduka nde mukobwa wanjye, uhinduka nde my son, uhinduka nde dear friend, uhinduka nde? Hagize nk'impamvu tumuva hano mu Rwanda ukabona ka visa ukajya mu kindi gihugu, wabande? Aho umushumba atari, aho umudiyakoni atari, mwarimu atari, wabande? Ubukristo bwawe ubeshwaho n'igitsure cyande, n'ijisho ryande, utinya nde? Iyo tuvuye aha ngaho ubande? WhatsApp yawe yibanga cyane idakorwaho, ucatinga nande? Wandikirana nande? Telefone ikumariye iki? Kuri Instagram ufiteho iki? Nibiki? Nibyo ku bugingo? Nibyumwuka? Donc hirya yaha urinde? Ndashaka ko dusenga Imana, ndashaka ko dusenga Imana. Kandi birashoboka yuko nta mwigisha uzaza ngo yigishe aya magambo nigishije, kuko buriya nyir'umurimo ya vivu yatya aravuga ati nshaka kuvugira hariya kuri Karuvari, Michel yakivuze. Mushaka ko tundi mwigisha uza kuvuga amagambo nk'aya mvuze? Rero kubwije ukuri ushatse gusengerwa, wahaguruka gutya gatuma umwanya wawe ugahagarara tugasengana Imana. Ubishaka ninde? Haguruka dusenge Imana umwanya waho ngaho. Urakoze cyane mwene data, murakoze bashiki bacu. Ni Kristo Yesu uguhamagara. Umva, iri jwi ni irya Kristo uguhamagara, si iryanjye ngo nkugire ntese. Naguhamagara sanga gukorera iki? Ariko ni Kristo uguhamagara, kuko afite ibintu amaze iminsi ashaka gutunganya muri wowe. Afite ibintu amaze iminsi ashaka gutunganya muri wowe. Kandi umwumvire, ubimubwire byose ni kumuririmbye aririmbye ngo umubwire byose ntugire icyo usiga. Umubwire intege nke zawe, umubwire uti uyu mubiri ni urusaku rwawo, ni irari ryawo, ni ukwifuza kwawo. Ndabikuzaniye, ndabikuzaniye. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye, ngushimiye ijambo ryawe waduhaye uyu munsi, iryabanje n'iryakurikiyeho. Ngushimiye imbaraga z'umwuka wera zadushoboje gukora uyu murimo. Ngushimiye abera bawe, itorero ryawe bahagurukiye imbere yawe. Buri wese afite icyo arimo kugusaba, buri wese afite uko ubuzima bwe bw'umwuka buhagaze, buri wese afite ibyo arimo kukwereka byo mu mutima we, nubwo ntahuhishwa. Eregura Imana, ndabwirwa ibyacu bishwe by'amaso yacu abona, nawe urabibona, ndetse wowe ubona n'ibyo tutareba. Rero babarira abana bawe, batunganye, ubaneshereze ibyabaneshaga mu izina rya Yesu Kristo. Babohora ingoyi zari zibaboshye, bakubera bakubera abana wishimira, ingeso zabo zihinduke, myitwarire ihinduke, myifatire ihinduke. Ubahindure bashya mu izina rya Yesu, be kwishushanya n'ab'iki gihe, bahinduke rwose bagize imitima mishya. Urakoze, baneshe ry'amaso n'iry'umubiri, baneshe kwifuza kose mu izina rya Yesu Kristo. Baba bana b'Imana batagira inenge hagati y'iki gihe kigoramye cy'ugoryi, icyo bubonekamo nk'amatabaza mu isi. Mwami, ndaguhenda henze ngo utunganye itorero ryawe, kuko impande zavuga kandi abera bazataha bajye guhabwa ibihembo by'imirimo bakoze. Iyo mpamvu ijambo ryawe ryabahuguriye cyane kudapfusha ubusa ku by'umurimbo w'umubiri, ahubwo ribahugurira gukora byose babika mu ijuru mu izina rya Yesu. Uyu mubiri tuzawuvamo, uyu mubiri uzabora n'ibyawo byose, ibyo twawambitse, amavuta twawusize, iby'umurimbo twawushyizeho, byose birarangirana
no kwifuza kwawo ari kugora ibyo Imana ishaka azahora witeka ryose ndagushimiye kumvise gusengatsenge imbere yawe kandi kumvise ibyo abana bakubwiraga mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu amen.